Beza Magic TV, umugore ku isonga. Turabasuhuje abavandimwe n'inshuti ba Beza Magic TV. Turabifuriza ubuzima bwiza n'ibihe byiza muri rusange. Turi muri bya biganiro byacu bivuga ku bwiza, imirire iboneye, iterambere n'ibindi. Uyu munsi rero ndifuza ko tuvuga kuri masike dushobora gusiga uruhu ukagira ukongera gusubirana kuba rwiza ndetse ukareka gukanyarara no kuzana ama akne amwe aba yajeho. Nagira ngo rero tuvuge kuri masike y'umuneke. Nagiye nyivugaho kenshi izi masike ndetse n'iyo n'amazi y'ururabo rwa roze. Aya mazi y'ururabo rwa roze batubwira ko ushobora kuyabona mu mafarumasi atandukanye, ariko jyewe nayikoreye. Nabasezeranyije ko nzabigisha kuyakora, ariko nayakoze mbere kugira ngo nze kubasha gukora iyi masike. Nyuma ntibizambuza gukomeza kubigisha uko bayakora. Ariko mu magambo make nari nabivuzeho, n'ubu washaka ko mbisubiramo nabisubiramo. Na gufata amazi ururabo rwa roze, ushatse wafata roze zitandukanye ukazivanga bitewe n'utubabi turimo, wenda nk'udushami tubiri cyangwa dutatu, hanyuma ugashyiramo igikombe kiringaniye cy'amazi cyangwa itasi, ugashyiramo akibira, ugatereka isaha yose y'amazi akaza. Cyangwa se ushaka kubipima neza, ukaba ufite isafuriya izamura umwuka hejuru, ugashyiraho ikintu cyabaye barafu, hanyuma umwuka uzamuka, umwuka gusa mukeya, ubashe kuwupima uzamuka. Iyo barafu imaze gushonga uhita umenya ko iminota yageze, wenda wapima hagati y'iminota 3-5 ukamenya ko wabonye ururabo rwawe. Aya mazi utagombye kujya kugura muri farumasi, kuko aya ngaya ya naturera aba ari meza no kurenza ayo ngayo yandi. Rero twagiye gukora iyo masike, ntabwo nashatse gutinda mbere kuko wanomba umuneke, kuko umuntu wese azi kunomba umuneke. Iyi masike ni umuneke, nafashe igice ngewe cy'umuneke, hanyuma iki gice cy'umuneke nshyiramo ikiyiko kimwe cy'aya mazi y'ururabo rwa roze. Ibi byose ni ibintu bishobora gufasha uruhu kudakanyarara, kutazana iminkanyari, kudasaza imburagihe, bya bintu biba byatewe n'umunaniro no kutaryama neza no kudasinzira n'amastresse y'akazi atandukanye, cyangwa se y'imirimo myinshi, cyangwa izindi ngorane ufite zituma uruhu rwawe rusaza imburagihe. Aya rero ni masike yoroshye, tugiye gutangira tuyisiga, hanyuma tubereke uko tuyisiga. Ushobora kuyisiga ukoresheje intoki, ushobora kuyisiga ukoresheje ikindi gikoresho ukoresha wisiga masike. Ariko twebweho tugiye gukoresha akandi kantu. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, ugomba kubanza kwihanagura mu maso, kugira ngo ube ufite mu maso hakeye. Ukoresheje agatambaro kawe usanzwe wihanaguza mu maso, urihanagura neza irongo, cyangwa se ugakaraba bibaye byiza. Niba wumva ko hari indi myanda ufite mu maso wakaraba, ariko njye nta yindi mfite, namaze gukarabamo, naje niteguye kugira ngo mbere kuko twisiga iyi masike. Ikindi ugafunga imisatsi kugira ngo bitaza kujya mu misatsi, hanyuma ugatangira kwisiga. Wakoresha intoki ubaye ushaka, cyangwa ugakoresha akandi gapamba kabugenewe. Ikindi njyewe nkunda gukora iyo ngiye kwisiga masike, ntabwo nkunda kuba nambaye imyenda ifunga mu ijosi, cyangwa se nkaba niteye igitambaro gishobora gutuma ntabyitera ku mubiri. Niyo mpamvu ndimo nitegura, urabona ko nafunze mu mutwe, hanyuma harakurikiraho kwisiga iyi masike. Njye ndakoresha aka gatambaro nisige neza. Ntabwo nkunda gukoresha intoki, ariko hari abandi bakoresha intoki, ariko njye ntabwo nzikunda. Urasiga hose rero, ukamekinga ashobora ko bitajya mu maso cyangwa mu misatsi. Hari n'abakoresha twa turoso, abadamu benshi kubisiga mekapu bajya bakoresha
basiga makeup ubaye ushaka gukoresha nabwo wagakoresha hanyuma ukisiga neza ukirinda gusiga hafi y'amaso kugira ngo bitajyamo ndetse ukageza no mu ijosi bibaye byiza wakwambara igitenge cyangwa isume kugira ngo ugeze hose ariko jya kubera ko ndi imbere ya mikoro ntabwo nashatse ko kuhasiga hose kuko ni ukubigisha uru rurabo rwa roze ni ururabo rwiza cyane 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 rutuma uruhu rusubirana itoto ubashe kubona amazi yarwo muri za farumasi zitandukanye wabikora ibi ngiye ushaka kubikora ibyumweru bibiri usiga aya mazi n'uyu muneke iyo umaze kubisiga utegereza iminota 15 aya mazi yo uyemeje kuyikorera uyakoresha cyumweru kimwe ugahagarika ukongera ugakora andi nyuma y'icyumweru kimwe ari muri firigo abamaze gupfa ntabwo rero ugomba kurenza icyumweru kimwe ni masike nziza cyane iyi masike umuneke ndetse n'ururabo rwa roze mekinga ashobora ko wasize hose uretse aho ubona bishobora kwangiza nk'amaso maze gusiga hose no mu ijosi inyuma urategereza iminota 15 hanyuma ujye gukaraba iminota 15 rero ishize murabona uko bimeze murabyitegereza neza mureba ko bitangiye kuma kugira ngo urabona ko nkozeho nta kintu kigaragara ku rutoki ku buryo wabona ko bitari byuma nubwo ku ruhu urebye ubona ko biri kuyaga ariko ku mubiri umuntu arabyumva ko byumye akurikiyeho rero kujya gukaraba ubundi tukareba uko mu maso bisa nakwibutsa ko ibi ngibi ubikora ibyumweru bibiri uvanga uriya muneke n'ariya amazi y'iroze hanyuma ukisiga ukagira uruhu rwiza kandi ufite itoto rutakururutse cyane nuko rero mvuye gukaraba nsa icyo navuga mbona undi no gukaraba numvise ni uko iyi masike ishobora kuba ari nziza cyane kuko wumva umeze nk'aho hari utuntu dukomeye ku mubiri turi kuvaho rero ni masike nziza nk'uko bimeze nuko nguku nuko mvuye muri dushe bimeze nakugira inama yo kuzakora iyi masike numvise ari nziza mu by'ukuri numvise ntako isa numvise rwose ishobora kuba nziza nyuma y'iya kokombure n'umweru w'igi numvise nayo ari nziza mwazayikoresha ndakwiza ko ari masike y'umuneke ndetse n'uru rurabo rwa roze nikoreye ubashe no kubona ubwo muri farumasi wazarukora ntiwazarugura aya mazi y'ururabo rwa roze nguko ngaya
Reka mbashimire mwebwe mwese mukurikirana ibiganiro byacu, mbashishikarize gukomeza gukora subscribe, mbashishikarize kugumya gusharinga video zacu, kugumya kuduha comment, muri abantu b'ingirakamaro n'umumaro, turabubaha cyane. Mukomeze mukore izi masike nziza zituma uruhu rusa neza. Turabashimiye mwebwe mwese, bye bye. Beza Magic TV, umugore ku isonga.